Yesu nashimwe bene data, reka nanone twongere dushima Imana ko iki turinze, twongere kwishimira muri byose ihora idukorera. Twishimire ko tugumye ku mukabazima, tutari mu bitaro. Ni byinshi cyane twashimira, ntitwabivuga ngo tubirangize. Izina rya nirihabwe icyubahiro. Ubushize twari turi gusoma igitabo cyo mu ngoma ya kabiri, twagarukirije ku murongo wa 19 igice cya 29. Tugiye komereza rero no ku murongo wa 20 igice cya 29. Bari kutubwira ibyo ku ngoma ya Hezekiya. Ku murongo wa 20 aravuga ngo umwami asubizaho imihango yo mu rusengero yari yaravuyeho. Buke umwami Hezekiya azinduka kare, ateranya abatware b'umurwa, arazamuka ajya mu nzu y'Uwiteka. Bazana amapfizi 7 n'amasekurume y'intama 7 n'abana b'intama 7 n'amasekurume y'ihene 7 ngo bibe igitambo gitambirwa ibyaha by'ubwami n'iby'ubuturo bwera n'iby'abayuda. Ategeka abatambyi bene Aroni kubitambira ku cyotero cy'Uwiteka. Nuko ayo mapfizi barayabikira. Abatambyi batega amaraso bayamisha ku cyotero, babikira amasekurume y'intama, bamisha amaraso ya ku cyotero, babikira n'abana b'intama, bamisha amaraso yabo ku cyotero. Maze bigiza hafi amasekurume y'ihene imbere y'umwami n'iteraniro, bayarambikaho ibiganza ngo azabe igitambo gitambirwa ibyaha. Abatambyi barayabikira, batambira amaraso yabo ku cyotero, bayatambirira icyaha ngo bahongerere Abisiraheli bose. Kuko umwami yategetse ko batamba igitambo cyoswa n'igitambo gitambirwa icyaha ngo bitambirwe Abisiraheli bose. Kandi ashyira Abalewi mu nzu y'Uwiteka bafite ibyuma bivuga na neberu n'inanga, nk'uko byategetswe na Dawidi na Gadi bamenya umwami na Natani w'umuhanuzi, kuko itegeko ryavuye ku Uwiteka rivugwa n'abahanuzi be. Nuko Abalewi bahagarara bafite ibintu bya Dawidi, n'abatambyi bafite amakondera. Hezekiya ategeka gutambira igitambo cyoswa ku cyotero. Nuko igitambo cyoswa gitangiye gutambwa, indirimbo y'Uwiteka nayo iratangira, n'amakondera hamwe n'ibindi bintu bya Dawidi umwami wa Isiraheli. Maze iteraniro ryose riraramya, abaririmbyi bararirimba, abavuza amakondera barayavuza, byose bimera bityo kugeza aho igitambo cyoswa cyarangiriye. Nuko barangije gutamba, umwami n'abari kumwe nawe bose barapfukama bararamya. Kandi umwami Hezekiya n'abatware bategeka Abalewi kuririmbira Uwiteka ishimwe mu ndirimbo za Dawidi n'iza Asafu bamenya. Baririmba ishimwe banezerewe, bubika imitwe bararamya. Maze Hezekiya arababwira ati, none ubwo mwihaye Uwiteka, mwigire hafi muzane ibitambo n'amaturo y'ishimwe mu nzu y'Uwiteka. Nuko iteraniro rizana ibitambo n'amaturo y'ishimwe, n'abari bafite umutima ukunze bose bazana ibitambo byoswa. Umubare w'ibitambo byoswa iteraniro ryazanye wari amapfizi 70 n'amasekurume y'intama 100 n'abana b'intama 200. Ibyo byose byari igitambo cyoswa cy'Uwiteka. Kandi ibintu byejejwe byari inka 600 n'intama 3000. Ariko abatambyi baba bake, ntibabasha kubaga ibitambo byoswa byose. Nicyo cyatumye Abalewi bene wabo babafasha kugeza aho umurimo warangiriye no kugeza aho abatambyi bamariye kwiyeza. Kuko Abalewi barushaga abatambyi umutima utunganye wo kwiyeza. Kandi ibitambo byoswa byari byinshi cyane, n'ibinure by'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro, n'amaturo y'ibyo kunywa aturanwa n'igitambo cyoswa cyose. Uko niko umurimo wa mu nzu y'Uwiteka watunganyijwe. Hezekiya n'abantu bose banezererwa ibyo Imana yateguriye abantu, uko byakozwe ikubagaho. Igice cya 30 baravuga ngo bitegura kuziriza Pasika. Buke Hezekiya atumira Abisirayeli n'Abayuda bose, kandi yandikirana aba Efurayimu n'Abamanase inzandiko ngo baze mu nzu y'Uwiteka i Yerusalemu kuziririza Uwiteka Imana ya Isirayeli Pasika. Kuko umwami n'abatware be n'iteraniro ryose rya Yerusalemu bari bagiye inama yo kuziririza Pasika mu kwezi kwa 2. Icyo gihe ntibabashaga kuyiziririza kuko umubare w'abatambyi biyejeje wari udashitse, na rubanda bari batarateranira i Yerusalemu. Iyo nama ishimwa n'umwami n'iteraniro ryose. Nuko bashyiraho itegeko, baryamamaza mu Bisirayeli bose ubereye i Berisheba ukageza i Dani, ngo baze i Yerusalemu kuziririza Uwiteka Imana ya Isiraheli Pasika.
kuko bari batakiziririza ari benshi cyane uko byari byaranditswe. Maze intumwa zijyana inzandiko zivuye ku mwami n'abatware be, zizikwiza ibw'Isiraheli n'i Buyuda hose, zivuga itegeko ry'umwami yategetse ati: mwa Bisiraheli mwe, nimugarukire Uwiteka Imana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli, ibone kugarukira mwege abasigaye barokotse amaboko y'abami ba Shuri. Kandi mwe kumera nka ba sogokuruza banyu cyangwa bene wanyu bacumuraga ku Uwiteka Imana y'abasekuruza, bigatuma ibatanga bakarimbuka nk'uko mubireba. Nuko rero noneho mwebwe ntimube abanyamajosi agamitse nka ba sogokuruza banyu, ahubwo muyoboke Uwiteka mwinjire mu buturo bwe yereje iteka ryose. Mukorere Uwiteka Imana yanyu kugira ngo uburakari bwayo bw'inkazi bubaveho. Nimugarukire Uwiteka, bene wanyu n'abana banyu bazagirirwa imbabazi, n'ababajyanye ari imbohe bagaruke muri iki gihugu, kuko Uwiteka Imana yanyu igira imbabazi n'ibambe, kandi ntizabirengagiza ngo ibahe umugongo nimuyigarukira. Nuko intumwa zinyura mu gihugu cya Efurayimu n'icya Manase, zikava ku musozi zijya ku wundi, zigera no mu cya Zebuluni, ariko baraziseka cyane bazishinyagurira. Ariko bamwe bo mu Basheri no mu ba Manase no mu ba Zebuluni bicisha bugufi bazi Yerusalemu. Kandi ni Buyuda ukuboko kw'Imana kubaha guhuza umutima, bumvira itegeko ry'umwami n'abatware babitegetswe n'ijambo ry'Uwiteka. Umurongo wa 13 ku gice cya 30 aravuga ngo baziririza Pasika. Nuko mu kwezi kwa kabiri i Yerusalemu hateranira abantu benshi, baziririza ibirori by'imitsima idasembuwe. Bari iteraniro rinini cyane, barahaguruka bakura i Yerusalemu ibicaniro byari bihari, bakuraho n'ibyotero byo koserezaho imibavu byose, babijugunya mu kagezi kitwa Kiduroni. Maze babaga umwana w'intama wa Pasika ku munsi wa 14 w'ukwezi kwa kabiri. Abatambyi n'Abalewi bakozwe n'isoni bariyeza, bazana ibitambo byoswa mu nzu y'Uwiteka. Bahagarara mu myanya yabo uko imihango yabo yari iri bakurikije itegeko rya Mose umuntu w'Imana. Abatambyi bamisha amaraso baherejwe n'Abalewi, kuko mu iteraniro harimo benshi batiyejeje. Nicyo cyatumye Abalewi bategekwa kubagira intama ya Pasika umuntu wese udatunganye, ngo babereze Uwiteka. Kuko abantu benshi cyane b'Abefurayimu n'Abamanase n'Abisakari n'Abazebuluni bari batiyejeje, bagapfa kurya umwana w'intama wa Pasika, kandi atari ko byategetswe. Kandi Hezekiya yari yabasabiye ati: Uwiteka umunyambabazi abababarire, umuntu wese ugambiriye gushaka Imana, Uwiteka Imana y'abasekuruza, nubwo atejejwe nk'uko umuhango w'ubuturo bwera umera. Uwiteka yumvira Hezekiya akiza abantu. Maze Abisirayeli bari i Yerusalemu bamara iminsi 7 baziririza ibirori by'imitsima idasembuwe, banezerewe cyane, kandi Abalewi n'abatambyi bagahimbaza Uwiteka uko bukeye, bamuvugiriza ibintu bivuga cyane. Nuko Hezekiya avuga amagambo yo kunezeza Abalewi bose b'abahanga mu murimo w'Uwiteka. Ibirori babimarira iminsi 7, batamba ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro, baturira Uwiteka Imana y'abasekuruza. Maze iteraniro ryose bajya inama yo kuziririza indi minsi 7, bayiziririza banezerewe. Kuko Hezekiya umwami w'Abayuda yahaye iteraniro amapfizi 1000 n'intama 7,000 yo ibitambo. Abatware nabo bagaha iteraniro amapfizi 1000 n'intama inzovu, n'abatambyi benshi bakiyeza. Iteraniro ryose ry'Abayuda n'abatambyi n'Abalewi n'iteraniro ryose ryavuye i Bwisiraheli n'abashitsi bavuye mu gihugu cya Isiraheli n'abatuye i Buyuda baranezerwa. Nuko i Yerusalemu haba umunezero mwinshi, kuko uhereye ku ngoma ya Salomo mwene Dawidi umwami wa Isiraheli ntiyigeze kubaho nk'ibyo i Yerusalemu. Maze abatambyi b'Abalewi barahaguruka basabira abantu umugisha, ijwi ryabo rirumvwa, gusenga kwabo kugera mu buturo bwayo bwera, ari bwo ijuru. Igice cya 31 haravuga ngo umwami Hezekiya akomeza gutunganya iby'idini mu gihugu. Nuko ibyo byose bishize, Abisirayeli bose bari baraho bajya mu midugudu y'i Buyuda, bamenagura inkingi, batemagura Ashera, basenya ingoro n'ibicaniro i Buyuda hose, n'i Benyamini, n'i Efurayimu, n'i Manase, kugeza aho babirimburiye byose. Abisirayeli bose bahera ko basubira mu midugudu yabo, umuntu wese ajya muri gakondo y'iwabo. Maze Hezekiya ategeka ibihe by'abatambyi n'Abalewi nk'uko ibihe byabo byari biri. Ategeka umuntu wese mu batambyi no mu Balewi umurimo we,
ari uwo gutamba ibitambo byoswa cyangwa ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro, cyangwa guhereza cyangwa gushima no guhimbariza mu marembo y'ikirorero cy'Uwiteka. Kandi umwami ategeka n'umugabane w'amatungo ye azajya atangaho ibitambo byoswa byo mu gitondo n'ibya nimugoroba n'iby'amasabato n'iby'imboneko z'amezi n'iby'iminsi mikuru itegetswe nk'uko byanditswe mu mategeko y'Uwiteka. Kandi ategeka abantu b'i Yerusalemu kujya batanga igerero ry'abatambyi n'Abalewi kugira ngo begukire ku mategeko y'Uwiteka. Itegeko rimaze kwamamara, Abisirayeli bazana ibintu byinshi cyane by'umuganura, amasaka na vino n'amavuta n'ubuki n'imyaka yose yo mu murima na kimwe mu icumi cya byose, babizana ari byinshi cyane. Kandi Abisirayeli n'Abayuda bari batuye mu midugudu y'Ubuyuda nabo bazana kimwe mu icumi cy'inka n'intama na kimwe mu icumi cy'ibintu byejejwe bigaturwa Uwiteka Imana yabo. Ibyo bintu babigira ibirundo. Mu kwezi kwa gatatu niho batangiye kurunda ibirundo, babirangiza mu kwezi kwa karindwi. Maze Hezekiya n'abatware baje babona ibirundo, bashima Uwiteka n'abantu be b'Abisiraheli. Hezekiya abaza abatambyi n'Abalewi iby'ibirundo. Azariya umutambyi mukuru wo mu nzu ya Sadoki aramusubiza ati, uhereye igihe abantu batangiriye kuzana amaturo mu nzu y'Uwiteka, twahereye ubwo turya tugahaga tugasigaza byinshi, kuko Uwiteka yahaye abantu be umugisha, kandi ibisagutse nibyo ibi bingana bitya ubwinshi. Hezekiya aherako ategeka ko batunganya amazu yo mu nzu y'Uwiteka. Barayatunganya, bashyiramo amaturo na kimwe mu icumi n'ibintu byejejwe ari abanyamurava. Umutware wabyo yari Konaniya w'Umulewi, agakurikirwa na murumuna we Shimeyi. Yehiyeli na Azaziya na Hati na Asaheli na Yerimoti na Yozabadi na Eliyeli na Isimakiya na Mahati na Benaya nibo bari ibisonga bya Konaniya na murumuna we Shimeyi, nk'uko byategetswe n'umwami Hezekiya. Na Azariya umutware w'inzu y'Imana. Kandi Kore mwene Imuna w'Umulewi, umukumirizi w'irembo ry'iburasirazuba, niwe wategekaga amaturo baturanye Imana umutima ukunze, akagabura amaturo y'Uwiteka n'ibintu byera cyane. Abamutwariraga mu midugudu y'abatambyi ni Edeni na Minyamini na Yeshuwa na Shemaya na Amariya na Shekaniya. Bari abantu b'abanyamurava bo kugaburira bene wabo, abakomeye n'aboroheje. Udashyize ababarwaga mu mubare wo kuvuka kw'abana b'abahungu bamaze imyaka 3 n'abayisagije. Abinjiraga mu nzu y'Uwiteka nk'uko bikwiriye umurimo w'umunsi wose, ngo bakore umurimo bategetswe nk'uko ibihe byabo byari biri. N'ababarwaga mu mubare w'abatambyi uko amazu ya basekuruza yari ari, n'Abalewi babaga bamaze imyaka 20 n'abayisagije, abakoraga imirimo yabo mu bihe byabo, n'ababarwaga mu mubare wo kuvuka kw'abana babo bato bose, n'abagore babo n'abana babo b'abahungu n'ab'abakobwa bari mu iteraniro ryose, bari abanyamurava, biyereza umurimo w'ibintu byera. Kandi kubw'abatambyi bene Aroni bari batuye mu misozi mu bikingi by'imidugudu yabo, umudugudu wose harimo abantu bavuze mu mazina bo kugaburira abagabo bose bo mu batambyi n'ababarwaga mu mubare wo kuvuka kw'Abalewi. Uko niko Hezekiya yabigenje i Buyuda hose, akora ibishimwa byo gukiranuka bidahinyurwa n'Uwiteka Imana ye mu byo yatangiye gukora byose, kugira ngo ashake Imana ye. Iby'umurimo wo mu nzu y'Imana n'iby'amategeko n'ibyategetswe yabikoranaga umwete wose akabisohoza. Igice cya 32 haravuga ngo Senakeribu umwami wa Ashuri atera i Buyuda. Hanyuma y'ibyo no hanyuma y'uwo murava yagize, Senakeribu umwami wa Ashuri araza atera i Buyuda, agerera yerekeye imidugudu igoswe n'inkike, yibwira ko azayihindurira. Hezekiya abonye ko Senakeribu aje agambiriye gutera Yerusalemu, ajya inama n'abatware be n'abakomeye bo mu bantu be yo kuziba amasoko ari inyuma y'umurwa, baramufasha. Abantu benshi baraterana baziba amasoko yose n'akagezi katembaga mu gihugu hagati, kuko bagiraga bati, niki cyatuma abami ba Ashuri baza bagasanga amazi menshi? Arikomeza asana inkike yose yari yarasenyutse, ayireshyeshya naho iringanirira mu minara. Asana n'indi nkike y'inyuma, akomeza Imiro umudugudu wa Dawidi,
acurisha intwaro zo kurwanisha n'ingabo, agira byinshi cyane, kandi ashyira abatware b'intambara mu bantu, abateraniriza aho ari mu muharuro wo ku irembo ry'umurwa. Ababwira amagambo yo kubanezeza ati, nimukomere mushikame, ntimutinye kandi ntimukurwe umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe, kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Amen. Mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri, ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu. Wow, amen. Amagambo meza cyane. Niyo idutabara kandi ije kuturwanira intambara zacu. Nuko abantu bishingikiriza ku magambo ya Hezekiya umwami w'Abayuda. Ukuntu amagambo meza atera umunezero, amagambo meza atuma umuntu asubirana imbaraga. Buryo bw'umuntu amagambo amukomeretsa ntacyo bimwungura, bimusubiza inyuma, ariko umuntu iyo mubwiye amagambo amusubizamo imbaraga, amagambo meza amusubizamo imbaraga. Urabona ko umwami yababwiye ano magambo, bituma ingabo zikomera, zishingikiriza ku magambo umwami yarazibwiye. Umurongo wa 9 ku gice cya 32 aravuga ngo Senakeribu akangisha abaturage b'i Yerusalemu. Hanyuma y'ibyo Senakeribu umwami w'Abashuri ubwo yari yagerereje i Lakishi n'ingabo ze zose, atuma abagaragu be kuri Hezekiya umwami w'Abayuda no ku Bayuda b'i Yerusalemu bose ati, Senakeribu umwami w'Abashuri aravuga ati, mwiringiye iki kibatera gutegereza kuzagoterwa i Yerusalemu? Mbese Hezekiya ntabashuka ngo mwicwe n'inzara n'inyota, akavuga ati, Uwiteka Imana yacu izadukiza amaboko y'umwami wa Ashuri? Hezekiya uwo si we washenye ingoro zayo n'ibicaniro byayo, agategeka Abayuda n'ab'i Yerusalemu ati, muzajya musengera imbere y'icyotero kimwe gusa, kandi abe ari cyo muzajya mwoserezaho imibavu? Mbese nimuzi jyewe n'abasogokuruza banjye ibyo twagiriye amahanga yose yo mu isi? Imana z'amahanga yo mu isi hari ubwo zashoboye gukiza ibihugu byazo mu maboko yanjye? Mu mana z'amahanga abasekuruza banjye barimbuye rwose, ni Imana ki yashoboye gukiza abantu bayo amaboko yanjye, bikabemeza yuko iyanyu Imana yabankiza mwebwe? Nuko rero Hezekiya ye kubabeshya ngo abashukashuke atyo, kandi ntimumwemerere, kuko ari nta mana y'ishyanga ryose n'ubwami bwose yashoboye gukiza abantu bayo amaboko yanjye n'ay'abasogokuruza banjye, nkanswe Imana yanyu. Maze abagaragu be bitumiriza n'andi magambo batuka Uwiteka Imana n'umugaragu wayo Hezekiya. Kandi Senakeribu yandika inzandiko zo gutuka Uwiteka Imana ya Isirayeli no kuyisebya ati, nk'uko imana z'amahanga yo mu isi zitakirije abantu bazo amaboko yanjye, niko n'Imana ya Hezekiya itazankiza abantu bayo. Maze abo bagaragu barangurura amajwi arenga mu Ruyuda, babwira abantu b'i Yerusalemu bari ku nkike ngo babatere ubwoba, babakura umutima, babone gutsinda umurwa. Bavuga Imana y'i Yerusalemu bayigereranya n'imana z'amahanga y'isi, kandi zararemwe n'intoki z'abantu. Umurongo wa 20 ku gice cya 32 haravuga ngo Hezekiya atakambira Imana ibakiza Senakeribu. Ibyo bituma umwami Hezekiya n'umuhanuzi Yesaya mwene Amosi basenga batakambira iyo mu ijuru. Nuko Uwiteka yohereza marayika atsemba abagabo bakomeye bose b'intwari n'abatware n'abagabo bari mu ngerero z'umwami wa Ashuri, maze asubira mu gihugu cye akozwe n'isoni. Nuko ageze mu ngoro y'Imana ye, abo yibyariye bamwicishirizamo inkota. Uko niko Uwiteka yakijije Hezekiya n'abaturage b'i Yerusalemu amaboko ya Senakeribu umwami wa Ashuri n'amaboko y'abandi bose, maze abarinda impande zose. Nuko benshi bazanira Uwiteka amaturo i Yerusalemu, na Hezekiya umwami w'Abayuda bamutura ibintu by'igiciro cyinshi, bituma yogezwa imbere y'amahanga uhereye icyo gihe. Muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa, asaba Uwiteka amusubiza ijambo, amuha n'ikimenyetso. Ariko Hezekiya ntiyitura ubuntu yagiriwe, kuko yiyogeje mu mutima we, nicyo cyatumye uburakari bumubaho we n'Abayuda n'ab'i Yerusalemu. Hezekiya abibonye yicisha bugufi, yihana ubwibone bwo mu mutima we. Ubwo n'abaturage b'i Yerusalemu bituma uburakari bw'Uwiteka butabageraho ku ngoma ya Hezekiya. Kandi Hezekiya yari atunze cyane, ari umunyacyubahiro cyinshi, yiyubakira ububiko bw'ifeza n'ubw'izahabu
n'ubw'amabuye y'igiciro cyinshi, n'ubw'ibihumura neza, n'ubw'ingabo, n'ubw'ibintu byiza by'uburyo bwose. Kandi yubaka n'amazu yo guhunikamo amasaka na vino n'amavuta n'ay'ibiraro by'amatungo y'uburyo bwose n'iby'imikumbi. Kandi yibonera imidugudu n'inka n'intama byinshi cyane, kuko Imana yamuhaye ibintu byinshi cyane. Kandi Hezekiya uwo agomera isoko yo haruguru y'amazi y'Igihoni, arayaboneza ayamanura mu ruhande rw'iburasirazuba rw'umudugudu wa Dawidi. Nuko Hezekiya ahirwa mu byo yakoraga byose. Ariko mu by'intumwa abatware b'i Babuloni bamutumyeho kumubaza ibitangaza byakorwaga mu gihugu cye, Imana yaramuretse imugerageza kugira ngo imenye ibyari mu mutima we byose. Ariko indi mirimo ya Hezekiya n'ibyiza yakoze byanditswe mu by'umuhanuzi Yesaya mwene Amosi yeretswe no mu gitabo cy'abami b'Abayuda n'Abisiraheli. Nuko Hezekiya aratanga asanga abasekuruza bamuhamba ahazamuka hajya mu mva za bene Dawidi. Ubwo yatangaga Abayuda bose n'ab'i Yerusalemu baramwubaha, maze umuhungu we Manase yima ingoma ye. Igice cya 33 bavuga ngo ibyo ku ngoma ya Manase akora ibyaha bishayishije. Manase ubwo yatangiraga gutegeka yaramaze imyaka 12 avutse. Amara imyaka 55 i Yerusalemu ari ku ngoma. Akora ibyangwa n'Uwiteka, akurikiza ibizira bikorwa n'amahanga Uwiteka yirukanye imbere y'Abisiraheli, kuko yongeye kubaka ingoro zashenywe na se Hezekiya. Akubakira Bali ibicaniro, akarema na Ashera, akarama ingabo zo mu ijuru zose akazikorera. Ndetse akora ibyotero mu nzu y'Uwiteka, kandi ari yo Uwiteka yavuzeho ati, Yerusalemu niho izina ryanjye rizaba iteka ryose. Kandi yubakira ingabo zo mu ijuru zose ibicaniro mu bikari byombi by'inzu y'Uwiteka. Acisha abana be mu muriro mu gikombe cya mwene Hinomu, akaragurisha ibicu, akaraguza abapfumu, akagira iby'uburozi, agashikisha abashitsi n'abakonikoni, akora ibibi byinshi imbere y'Uwiteka, aramurakaza. Kandi ashyira igishushanyo cy'ikigirwamana yabumbye mu nzu y'Imana, kandi ariyo Mana yavuze ko kuri Dawidi n'umuhungu we Salomo ati, muri iyi nzu ni Yerusalemu nahatoranyije mu miryango ya Isirayeli yose ngo mpashyire izina ryanjye iteka ryose. Kandi iti, sinzongera gukura Isirayeli mu gihugu natunganirije basogokuruza banyu, niba bazitondera amategeko yose n'amateka n'ibyo nategetse byose bategekesheje akanwa ka Mose. Nuko Manase ayobya Abayuda n'ab'i Yerusalemu, bituma barusha amahanga Uwiteka yarimburiye imbere y'Abisirayeli gukora nabi. Uwiteka aburira Manase n'abantu be, ariko ntibabyitaho. Umurongo wa 11 ku gice cya 33 bavuga ngo Manase ajyanwaho imbohe, Imana imusubiza ku ngoma ye. Nicyo cyatumye Uwiteka bateza abatware b'ingabo z'umwami wa Ashuri, bagafata Manase bakamushyira mu mihama, bakamujyana i Babuloni bamubohesheje iminyururu. Maze ageze mu makuba yinginga Uwiteka Imana ye, yicishiriza bugufi imbere y'Imana y'abasekuruza, arayisaba, nuko Imana yemera kwinginga kwe, yumva ibyasabye, imusubiza i Yerusalemu mu bwami bwe. Manase aherako amenya yuko Uwiteka ari we Mana. Hanyuma y'ibyo yubaka inkike y'inyuma y'umudugudu wa Dawidi iruhande rw'iburasirazuba bw'Igihoni mu gikombe, ayigeza ku muharuro wo ku irembo ry'amafi, ayigotesha Ofeli, ayigira ndende cyane. Kandi ashyira abatware b'intwari mu midugudu y'Ubuyuda yose igoswe n'inkike. Kandi akuraho imana z'inyamahanga na cya kigirwamana agikura mu nzu y'Uwiteka, asenya ibicaniro byose yari yubatse ku musozi w'inzu y'Uwiteka ari wo Yerusalemu, abijugunya inyuma y'umurwa. Maze asana icyotero cy'Uwiteka, agitambiraho ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro n'ibyo guhimbaza, kandi ategeka Abayuda gukorera Uwiteka Imana ya Isiraheli. Cyakora abantu bakomeza gutambira ibitambo mu ngoro, ariko batambiraga Uwiteka Imana yabo. Ariko indi mirimo ya Manase no gusenga yasenze Imana ye, n'amagambo babamenya bamubwirizaga mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli, byanditswe mu gitabo cy'ibyakozwe n'abami ba Isiraheli. Kandi no gusenga kwe, nuko Imana yemeye kumva kwinginga kwe, n'icyaha cye no gucumura kwe, n'ahantu yubatse ingoro akashyira Ashera n'ibishushanyo bibajwe ubwo yari ataricisha bugufi, ibyo byanditswe mu magambo ya Hozayi. Nuko Manase aratanga, asanga abasekuruza bamuhamba mu nzu ye bwite, maze umuhungu we Amoni yima ingoma ye.
Amoni yatangiye gutegeka amaze imyaka 22 avutse, amara imyaka 2 i Yerusalemu ari ku ngoma. Akora ibyangwa n'Uwiteka nk'ibyo se Manase yakoraga, atambira ibishushanyo bibajwe byose se Manase yabaje akabikorera. Ariko ntiyicishiriza bugufi imbere y'Uwiteka nk'uko se Manase yicishaga bugufi, ahubwo Amoni wo yiyongeranya gucumura. Bukeye abagaragu be baramugambanira bamutsinda mu nzu ye bwite. Maze abantu bo mu gihugu bica abagambaniye umwami Amoni bose, bimuka umuhungu we Yosiya ingoma ye. Igice cya 34 avuga ngo umwami Yosiya agarura abantu ku Mana. Yosiya yatangiye gutegeka amaze imyaka 8 avutse, amara imyaka 31 i Yerusalemu ari ku ngoma. Akora ibishimwa n'Uwiteka, agendera mu nzira ya sekuruza Dawidi, ntiyateshuka ngo azivemo aca iburyo cyangwa ibumoso. Ahubwo mu mwaka wa 8 w'ingoma ye akiri muto, yatangiye gushaka Imana ya sekuruza Dawidi, kandi mu mwaka wa 12 atangira gutunganya i Buyuda n'i Yerusalemu, amaramo ingoro ya Ashera n'ibishushanyo bibajwe n'ibiyagijwe. Basenya ibicaniro bya Bali abyirebera, kandi atema ibishushanyo by'izuba byari hejuru yabyo arabigusha. Ashera n'ibishushanyo bibajwe n'ibiyagijwe arabimenagura, abigira ibishingwe, abinyanyagiza ku bituro by'ababitambiraga. Kandi atwikira amagufwa y'abatambi ku bicaniro byabo, nuko atunganya i Buyuda n'i Yerusalemu. Kandi niko yagenje mu midugudu ya Manase n'iya Efurayimu n'iya Simeyoni, ageza no ku ya Nafutali yabaye amatongo impande zose. Asenya ibicaniro, asekura Ashera n'ibishushanyo byagijwe abigira ishingwe. Atema ibishushanyo by'izuba byose byari mu gihugu cya Isirayeli cyose, arabigusha maze asubira i Yerusalemu. Mu mwaka wa 18 w'ingoma ye amaze gutunganya igihugu n'inzu, yohereza Shafani mwene Asariya na Masiya umutware w'umurwa, na Yowa mwene Yowahazi w'umucurabwenge, ngo bajye gusana inzu y'Uwiteka Imana ye. Nuko basanga Hirukiya w'umutambyi mukuru bamuhimpiya zazanywe mu nzu y'Imana, izabareba b'abakumirizi bari basunzuranyije mu Bamanase n'Abayefurayimu n'Abisiraheli bari basigaye bose, n'Abayuda bose n'Ababenyamini n'abaturage b'i Yerusalemu, nabo bazi abakozi bakoresherezaga inzu y'Uwiteka. Maze abo bakozi bakoreraga mu nzu y'Uwiteka bazitangira gukomeza inzu bayisanisha. Baziha ababaji n'abubatsi ngo bagure amabuye abajwe n'ibiti byunga inzu n'iby'ibisenge by'amazu abami b'Abayuda barimbuye. Abo bakora uwo murimo bakiranuka, abawutegekaga bakabakoresha naba Yahati na Obadiya b'Abalewi bo muri bene Merari, na Zekariya na Meshulamu bo muri bene Kohati, n'abandi Balewi b'abahanga b'ibintu bivuga byose. Kandi bashoreraga abikorezi b'imitwaro, bagakoresha n'abakoraga umurimo bose uburyo bwose. Kandi mu Balewi harimo abanditsi n'abatware n'abakumiriza. Umurongo wa 14 ku gice cya 34 aravuga ngo igitabo cy'amategeko ya Mose kirugurwa. Nuko ubwo basoraga impiya zazanwa mu nzu y'Uwiteka, Hirukiya w'umutambyi yubura igitabo cy'amategeko y'Uwiteka yazanywe na Mose. Hirukiya abwira Shafani umwanditsi ati, nubuye igitabo cy'amategeko mu nzu y'Uwiteka. Hirukiya aherako agiha Shafani. Shafani agishyira umwami, kandi ajya no kubwira umwami inkuru ati, iby'abagaragu bawe bategetswe barabikoze byose, kandi basohoye impiya zari ziri mu nzu y'Uwiteka baziha abakoresha n'abakozi. Maze Shafani w'umwanditsi abwira umwami ati, Hirukiya w'umutambyi ampaye igitabo. Shafani aherako agisomera umwami. Umwami yumvise amagambo y'amategeko ashishimura imyambaro ye. Maze umwami ategeka Hirukiya na Ahikamu mwene Shafani na Abudoni mwene Mika na Shafani w'umwanditsi na Asaya umugaragu w'umwami ati, nimugende mumbarize Uwiteka, mubarize n'abasigaye mu Bisiraheli n'i Buyuda iby'amagambo yo muri iki gitabo cyubuwe, kuko uburakari bw'Uwiteka bugiye kudusukwaho ari bwinshi, kuko basogokuruza bacu batitondeye ijambo ry'Uwiteka ngo bakore uko byanditswe muri iki gitabo cyose. Nuko Hirukiya nabo umwami yarategetse basanga Hulida w'umuhanuzikazi, Mukasharumu mwene Tokihati mwene Hasira umubitsi w'imyambaro, kandi uwo mugore yaturaga i Yerusalemu mu gice cyaho cya kabiri. Maze barabimutekerereza. Arabasubiza ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze ngo, mugende mubwire uwabantumyeho muti,
Uwiteka aravuga ati umva nzateza ibyago aha hantu n'abaturage baho mbateze n'imivumo yose yanditswe mu gitabo basomeye umwami w'Abayuda kuko banyimuye bakosereza izindi mana imibavu ngo bandakarisha ibyo bakoresha amaboko yabo byose. Nicyo gitumye uburakari bwanjye bukongerezwa aha hantu ntibuzimwe. Ariko umwami w'Abayuda batumye kumbaza mumubwire mutya muti Uwiteka Imana ya Isirayeli avuga ku magambo wumvise iti kuko umutima wawe wari woroheje ukicisha bugufi imbere y'Imana wumva amagambo yayo ivuga kuri aha hantu n'abaturage baho ukicisha bugufi imbere yanjye ugashishimura imyambaro yawe ukanzirira imbere nanjye ndakumvise ni ko Uwiteka avuze nuko nzagusangisha abasogokuruza ushirwe mu mva yawe amahoro kandi amaso yawe ntazareba ibyo byose nzateza aha hantu n'abaturage baho. Nuko baragenda babwira umwami ubutumwa. Umurongo wa 29 ku gice cya 34 ngo umwami Yosiya asezerana gukurikira Imana. Bukeye umwami atumira abakuru bose b'Ubuyuda n'ab'i Yerusalemu, hanyuma umwami azamukana n'ab'i Buyuda bose n'abaturage b'i Yerusalemu n'abatambyi n'Abalewi n'abantu bose abakomeye n'aboroheje bajya ku nzu y'Uwiteka. Umwami aherako abasomera amagambo yose yo mu gitabo cy'isezerano cyubuye mu nzu y'Uwiteka. Umwami ahagarara aho asezeranira imbere y'Uwiteka ko azakurikira Uwiteka akitondera amategeko ye n'ibyo yahamije n'amateka ye, abyemerana umutima we wose n'ubugingo bwe bwose yuko azasohoza amagambo y'isezerano ryanditswe muri icyo gitabo. Maze ab'i Yerusalemu n'Ababenyamini bose abemeza iryo sezerano. Nuko abaturage b'i Yerusalemu basohoza isezerano ry'Imana ariyo Mana y'abasekuruza. Maze Yosiya akura ibizira byose mu bihugu bya Isiraheli byose, yemeza abari mu gihugu cya Isiraheli bose gukorera Uwiteka Imana yabo. Iminsi yose akiriyo ntago baretse gukurikira Uwiteka Imana y'abasekuruza. Amen. Igice cya 35 ngo baziririza Pasika. Bukeye Yosiya aziririza Uwiteka Pasika i Yerusalemu, babikira umwana w'intama wa Pasika ku munsi wa 14 w'ukwezi kwa mbere. Ashyira abatambyi ku murimo wabo, abashirishaho umwete wo gukora umurimo wo mu nzu y'Uwiteka. Kandi abwira Abalewi bigishaga Abisirayeli bose aribo berejwe Uwiteka ati nimushyire isanduku yera mu nzu ya Salomo mwene Dawidi umwami wa Isiraheli yubatse, nta mutwaro muzongera guheka ku bitugu byanyu. Maze noneho mukorane Uwiteka Imana yanyu n'ubwoko bwanyu bwa Isiraheli. Mukorerane Uwiteka Imana yanyu n'ubwoko bwayo bwa Isiraheli. Mwitegure uko amazu y'abasekuruza banyu ari n'ibihe byanyu nk'uko byanditswe na Dawidi umwami wa Isiraheli na Salomo umuhungu we. Maze muhagarare ahantu hera uko amazu y'abasogokuruza ya bene wanyu bo mu bantu agabanywamo, kugira ngo umuntu wese agire umugabane w'inzu y'abasekuruza y'Abalewi. Muhere ko mubikira umwana w'intama wa Pasika, mwiyeze mwitegurire bene wanyu, mukurikize ijambo ry'Uwiteka ryavuzwe na Mose. Maze Yosiya aha abantu bari bahari bose abana b'intama n'ab'ihene bo mu mikumbi byo ku bitambo bya Pasika. Umubare wabyo wari inzovu 3 n'amapfizi 3,000. Ibyo byose byavuye mu matungo y'umwami. Kandi n'abatware be baha abantu n'abatambyi n'Abalewi byo gutamba, babitangana umutima ukunze. Hirukiya na Zekariya na Yehiyeli abatware b'inzu y'Imana baha abatambyi byo gutambaho ibitambo bya Pasika, intama 3,000 n'inka 300. Kandi na Konaniya na bene se Shemaya na Netaneli n'abatware b'Abalewi Hashabiya na Yeyeli na Yozabadi baha Abalewi byo gutambaho ibitambo bya Pasika, intama 5,000 n'inka 500. Uko niko biteguye umurimo. Abatambyi bahagarara ahabo n'Abalewi bajya ku bihe byabo nk'uko umwami yategetse. Nuko babikira umwana w'intama wa Pasika, n'abatambyi bamisha amaraso bayahawe n'Abalewi. Abalewi barabibaga, bakurayo ibitambo byoswa, babigabanyaho ngo bagabanye amazu y'abasekuruza y'abantu kugira ngo babitambire Uwiteka nk'uko byanditswe mu gitabo cya Mose. Kandi n'inka bazigenza batyo. Maze botsa igitambo cya Pasika uko bitegekwa, kandi n'amaturo yera bayateka mu nkono, no mu nkono zivuga, no mu byuma bikaranga, babijyana vuba bahereza abantu bose.
hanyuma bitegurira ibyabo ubwabo n'iby'abatambyi, kuko abatambyi bene Aroni bari bahugijwe no gutamba ibitambo byoswa n'urugimbu bukarinda bwira. Nicyo cyatumye Abalewi bitegurira ibyabo ubwabo, bategura n'iby'abatambyi bene Aroni n'abaririmbyi bene Asafu bari ahabo, nk'uko byari byarategetswe na Dawidi na Asafu na Hemani na Yedutuni bamenya umwami. N'abakumirizi bari ku marembo yose ntibagombaga kuva ku murimo wabo, kuko bene wabo b'Abalewi babiteguriye. Uko niko umurimo wose w'Uwiteka watunganyijwe kuri uwo munsi wo kuziririza Pasika no gutamba ibitambo byoswa ku cyotero cy'Uwiteka, nk'uko umwami Yosiya yari yategetse. Icyo gihe Abisirayeli bari bahari baziririza Pasika n'iminsi mikuru 7 y'imitsima idasembuwe. Mu Bisirayeli ntiyigeze kuziririzwa Pasika nk'iyo uhereye mu bihe by'umuhanuzi Samweli, kandi nta mwami mu bami wa Isirayeli waziririje Pasika ihwanye n'iyo Yosiya yaziririje, afatanyije n'abatambyi n'Abalewi n'Abayuda bose, hamwe n'Abisirayeli bari bahari n'abaturage b'i Yerusalemu. Mu mwaka wa 18 w'ingoma ya Yosiya niho baziririje Pasika iyo.